Mbwira, iyo nda ni iyande? Iyi nda ni iyawe. Kuva ryari? Maze amezi 3 ntari hano. Ahubwo bimeze Kuva nabi. ryari? Bimeze nabi, byataye, ndi kumva nshaka uturaha. Reka nsubize ibyo ndi kukubaza, reka kugenda. Guys, nataka mbabwire ukuntu byagenze. Kumva narabyutse ari mu gitondo, mbyuka naniwe, ndwaye, meze nabi. Icyo gihe bwari bukengera mu kibada. Kumva ni nawo munsi duherukana, ndareshya. Bukeye narakibonye pe, ntabwo nababeshya, twarabikoze. Wowe nande se? Wowe nanjye. Oya, ti bambaye bambaye papa papa la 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 ti ta te gaga. Ese tuje kubyina? Papa pe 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 pa. Hi guys, nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza, abatameze neza mu ijuru hari Imana. Welcome back to Chenko Films and Imfura. Aka ni aka YouTube channel kanyu, mukore subscribe, aka YouTube channel k'Abanyarwanda. Ewana, ugiye kutubwira iki mwana? Ngiye kubabwira ko wananiye. So guys, twari tubakumbuye, hari hashize igihe kinini kinini cyane mutatubona, ariko ni uko nari naragiye mu kazi, sibyo? Mu kazi, mu bagore. Mu bake? Mu bagore. Guys, nari naragiye mu kazi, mutwihanganire ko twabakinnye prank ngo yo gutandukana no gushwana. Natwe si twe, niko imbuga zadutegetse, niko imbuga nkoranyambaga zadutegetse kubikora. Ariko hagarara hasi mwana. Ariko ntabwo biriya ari prank bindi. Ibihe bindi? Bya bindi Ibiki nyine? Rata guys, mutazaba mubona ibintu byose umuntu ashyizeho mukavuga ngo prank prank. Ibi ntabwo ari prank bindi. Ibiki nyine? Surprise. Ese kutabivuga ni ibiki uri kuvuga mwana? Kuri gukomeza unsubiza Nyine inyuma, hagarara surprise ndi hasi. kubereka. Nyine hagarara hasi. Si. Reka kunsubiza inyuma, uri kubereka. Regarde, regarde mon bébé. Rero ikintu nje kubaza hano, iyo nda ni iyande? Ni yawe. Njyewe maze amezi 3 ntari Arabeshya. hano. Niba se utari Iyo nda ni iyande? Ni iya Claude. Claude Rata yaragoye. guys, reka Claude tureke wa ibintu wundi by'imikino. Claude wa wundi ngo ugezayo. Oh, yarata mani, ibyo Ndagukubita. bintu ntabwo ari sawa. Kubita. Ibintu ntabwo ari sawa. Claude wa wundi ugezayo ngo niwe waje kumusura, ariko iki cyane tumereze ese kuki ngenda ugasigara utari kuvuga? Ndi kubareba ibintu murimo. Urashaka iki? Ngwino twigendere. Ngo niwe waje kumusura, acunga n'ahari, arangije amutera inda. Iyi ni inkoni, araramuka mbeshye, araramuka mbeshye turabipfa. Vayo nkwereke, vayo, garuka hano. Ngaho nyine mbwira, iyo nda ni iyande? Iyi nda ni iyawe. Kuva ryari? Maze amezi 3 ntari hano. Ahubwo bimeze Kuva nabi. ryari? Bimeze nabi, byataye, ndi kumva nshaka uturaha. Reka nsubize ibyo ndi kukubaza, reka kugenda. Guys, nataka mbabwire ukuntu byagenze. Kumva narabyutse ari mu gitondo, mbyuka naniwe, ndwaye, meze nabi. Icyo gihe bwari bukengera mu kibada. Kumva ni nawo munsi duherukana, ndareshya. Bukeye narakibonye pe, ntabwo nababeshya, twarabikoze. Wowe nande se? Wowe nanjye. Hanyuma bukeye nawe kujya mu kibada n'ubundi ndakibona, ahubwo icyo ukwezi kwashize nicyo ntabonye. Noneho nipimiye. Uretse gato, ukwezi kwashize? Nyine kwashize nyuma y'uko uko nyine bukeye nayigiyemo. Uri kumva, nagiye mu kibada nyine, uri kumva neza? Kandi uvuga ngo twarabikoze. Yego, noneho bukeye ndakibona bisanzwe. Ahubwo ukundi kwezi kwakurikiye uko nguko nakiboneye narayibuze. Ko ntari Nabuze imari rero. ikibada, uri kumva? Ko ntari imari rero. Hanyuma nyine tuza wumve, naho nyibuze njya kwipimisha, ngura agatesite kuri farumasi, nsanga nibyo, ngira ubwoba, njya kwipimisha kwa muganga, barambwira ati. Uratwite inda Wayitewe y'amezi nande? angahe? 2. Wayitewe nande ko? Kumva. Ko igihe uvuze mperuka kuba nari mpari wabonye ikibada. Bibaho. Iyo nda wayitewe nande? Bibaho. Ibiki bibaho Ntabwo se? Babyita ikibada. Babyita iki se? Babyita iki? Ariko se Amasigazwa. Abantu mubisobanukiwe muze kumbwira. Mutubwire guys, bibaho. Abantu Ariko mubisobanukiwe. nisereka nkubaze impamvu bibaho. Nyine bibaho Byega hehe? byambayeho, of course. Ibyo ntabwo nyine byakubayeho, ariko undi waje nyuma y'uko ngiye Ntawe. ninde? Ntawe. Ahaha. Ntawe, bro. Mbwira rega. Uko ni mu guys, rata muduca impaka n'abantu bakuru. Ni ukuri yanze kubyemera, nubwo wenda muri kubona turi kuvuga tutari sérieux, turi blague cyane, turi sérieux hano kuri iyi nshuro, guys. Ikintu gitumye Turi tuza sérieux. aha, munsobanurire ibyo bintu avuze birumvikana. Njyewe twahuye buri buke njya mu kibado. Ukijyamo. Atayisesekamo hano. Genda, Urangije ugira ute? genda utayisesekamo, shyira burisi mushyire. Urangije ugira ute? Ukijyamo. Bukeye mbona ikibada. Mpita ngenda. Oya, ntabwo nawe Hehe. ntabwo wahise ugenda, ariko Hehe. nanone wagiye nkirimo, kandi nkirimo ntabwo twatinyuka gukora. Sasa. Itonde. Noneho ukwezi gutaha ikibada ndakibura. Urukumva ngira ngo wenda nirengeje cyangwa se amatariki yahindutse, kubera ko n'ukwezi kwa mbere kuriruka. Urukumva ndavuga ati kani nipime. Harenzeho iminsi 4, ndenda ndipima, nsanga harimo udukoni tubiri. Uri kumva ndavuga ati se ibintu bishoboka gute? Wenda test yaba nyine wenda yibeshye cyangwa nayicuritse nayishyizemo nabi. Nsubira kugura iyindi, si zibaye ebyiri, nanone nyereka tubiri. Nsubirayo kugura indi, nyereka tubiri. Mpita mfata decision, ndavuga ati ok, reka njye kwa muganga, wenda wasanga njye ziriya nizo zo muri farumasi zitagira neza. Njya kwa muganga, ngiyeyo barampima ibizami byose, barampima, basanga nyine byahwaniyemo. Sasa rero njye Itonde. simpakana Nyine ntabwo kutwita. ndarangiza, itonde, ntabwo ndarangiza. Zamura agahanga, ubwo nakamenya. Uri kumva nyine guys, ni ukuri kw'Imana nanjye nubwo reba, ariko ikintu ukuntu ikibere cyangwa Nyine icyo nshaka kumenya ni iyande ubwo ngubwo? Nese Ko wayitwaye nta wundi ntahari, mugabo ngira. ubwo ni iyande? Nta wundi mugabo ngira. N'itariki muganga twabareyeho ngasanga nzabyarira, byose bihura n'igihe twahuriye. Uri kumva guys, muduce impaka abantu bakuru. Igihe twahuriye waranyuze, ariko ukajya mu kibada gute? Bibaho, nese ko Bibaho byari byambayeho. Cyako ufite ibindi wakoze Nese nyuma. ko nabajije mama akambwira ngo Ufite ati ngo ibindi ngo wakoze babyita ngo nyuma. ntabwo babyita ngo ikibada, ngo babyita ngo amagarurano cyangwa amasigazwa. Ufite ibyo wakoze nyuma. Oya. Ntabwo Guys, njyewe njyewe guca impamvu impaka. tuja, ntabwo ibyo bintu ngiye nshaka kubyumva ngo Nutabyumva ntaribi. amasigazwa. Nutabyumva ntaribi. Ntabwo ari njyewe muntu wa mbere kuri iyi si waba ubaye adafite umugabo, ntabwo ari njyewe muntu wa mbere waba ubyaye umugabo. Erega ibyo si njyewe, ibyo simbyanze, si Hanyuma ukuvuga ngo nyine, singiye kuba umugabo wawe. niba utemera Njyewe banza umwana, umbwire, niba utemera njyewe umwana, banza unsobanurire. uzabana n'umuntu gute? Banza unsobanurire menye ibyo byabaye, nsobanurire ku buryo byumva, kuko n'abandi bose bari kutureba Guys, ibyo njyewe ntabwo nababwiye ati babyumva. icyo gihe ukumva bwari buke, njya mu kibada, ukumva neza. Hanyuma biraba icyo gihe sha byanabaye n'inshuro nyinshi mu ijoro. Urazi. Ibiki? Ariko ubundi kuvuga ngo byabaye, imvura yaraguye. Twarabikoze, noneho tumaze kubikora, ukumva bukeye njya mu kibada, ukumva. Aho rero niho Ariko hari umutego. agenda nyirimo. Aho niho hari umutego. Ceceka. Noneho ukwezi gutaha nyine numva naribi, ariko hashize nk'ibyumweru 2 nkajya ndwara uducurane, nkajya ngira ikintu kikaza kikamfata hano, kuko nyine nkavuga ati ni ibisanzwe, wenda ni umunaniro n'akazi kenshi no kutaryama ni iki. Ibyo birarangira, urukumva noneho nyine aribwo ukwezi kwageze, itariki nayo gusubirira mu kibada igeze, sinakibona. Hacaho Sasa rero. umunsi umwe, ndavuga ati wenda ukwezi kwahindutse, iminsi 2, iminsi 3, iminsi Sasa rero wikwivuna. Ukumva? Wikwivuna, ngewe ikintu cyatumye dushyiraho kamera hano. Comment z'abantu nizo ziri bumbwire niba ibyo bintu byumvikana cyangwa bitumvikana, sibyo? Reka turekere aha ngaha. N'ubundi namwe ibyo mwumva mwabyumvise, byansobanuriye, namwe yabibasobanuriye, mwabyumvise. Njyewe nshaka ngo munyandikire, mumbwire ibyo bintu ari kuvuga niba yumvikana cyangwa bitumvikana. Njye nicyo kintu, ubwo ngubwo birakemurwa namwe mwebwe, nimwe Bose abo nibo mugiye kubikemura. bayemeye. Nimwe mugiye rata kubikemura. Umva guys, abantu bakuru babisobanukiwe ko mama wanjye yarambwiye ati: "Ibyo bintu bibaho, bro." Mama wawe, abantu mwe mubitwandikire, mutubwire, mudukiranure ibyo bintu niba byumvikana cyangwa bitumvikana. Aha niho ndi buze Sawa. kubimenya. Bye, duhurire muri.